Momopay yaturinze gufata ku mafaranga tukaba twakandura coronavirus. Yego. Momopay yaturinze kuba twajya kurangura tukajyana bakayatwiba. Yego. Turayishira kandi tukanayakiriraho nta kibazo. Amahoro y'Imana mwe mwese mwese mu gukurikira BTN TV uyu ni umwanya mwiza cyane wa MTN kufatanya na BTN aho twegera abacuruzi bakoresha uburyo bwiza bwa Momopay mu kwishyurana hifashishijwe ikoranabuhanga nka kimwe mu bwirinzi bw'icyobwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19. Kuri uyu munsi duherereye mu isoko rya Kimironko ni mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Munyemere twegere bamwe mu bacuruzi bahisemo gukoresha buno buryo bwa Momopay. Ese byabamariye iki? Wowe utarabukoresha harabura iki? Twakugeneye impano kufatanya na MTN. Iyi ni MTN kufatanya na BTN TV. Bakwita n'ubusanzwe mama? Mukarurinda Rosalie. Rosalie. Ukorera hano muri isoko rya Kimironko ucuruza ibijyanye n'iki? Ibishyimbo, imyaka. Mhm. Ibishyimbo, soya, ibigori. N'ubunyobwa. Uburyo ukoresha mu kuhakira amafaranga ni ubuhe? Dukoresha iriya Momopay. Momopay. Mbere utarakoresha Momopay. Wahuraga n'icyo kibazo utangiye kuyikoresha bwo inyungu wabonye ni izi? Twaburaga uko tugarura ibiceri. Ubundi hakaba igihe akubwiye ngo nakwishyuye atakwishyuye. Ubu rero cyarakemutse icyo ngicyo. Cyarakemutse. Ni ubuhe butumwa wagira na bamwe mu bacuruzi batari bamenya buno buryo bwo gukoresha Momopay? Nuko twabashishikariza kujya gushaka uburyo nabo babona nimero ya Momopay. Ese iyo mugiye kubikuza amafaranga cyangwa muyoreza ku mabanki ntago babakata? Oya ntago badukata. Na MTN tubashyikiriza impano duhangana no kurwanya icyorezo cya COVID-19 dukoresha uburyo bwa cashless. Bakwitane? Nitwa Muteteri Mariane. Muteteri Mariane. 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 Mpamvu nahisemo gukoresha Momopay imfasha kwakira amafaranga abakiriya baba banyishyuye ntabagoye ngo bashyireho ayo gukata bikanatuma nyine bindinda icyorezo cya coronavirus kubera ko banyohereza amafaranga ntayafashe mu ntoki cyangwa ngo duhererekanye amafaranga. MTN nyine turayishimiye, ni umuryango mwiza n'isosiyete nziza yaradufashije mu buryo bwo kwirinda icyorezo cya coronavirus. N'ubuhe butumwa wagenera abantu bagihererekanya amafaranga mu ntoki kandi nabwo ari uburyo mu bumwe mu buryo bwo kuba bakwirakwiza iki cyorezo cya coronavirus? Nabagira inama nyine yo gukoresha Momopay kuko Momopay ni nziza, yatuma batabasha kwanduzanya coronavirus kandi ituma bakira n'amafaranga neza, nta mafaranga bakasaba abakiriya kandi bakishyurana n'abakiriya neza batagoranye. Iyi mpano yakiriye ute? Iyi mpano nyine iranshimishije cyane. Dukomeza tubakubita ikintu cyiswe impano, ibintu bigenda neza cyane. Bakwita nde mama? Banyita Ingabire Claire. Ingabire Claire. Ikiza wabonye mu gukoresha Momopay n'ubutumwa agenera ku bantu bagihererekanya amafaranga ni ubuhe? Ikiza cya Momopay ni uko ntabwo baducajinga, baduha amafaranga ku buntu, natwe kandi bikatworohereza guhita dukorana n'abakiriya bacu neza. Mu buryo bworoshye? Mu buryo bworoshye. Okay. Tukugeneye impano guturuka muri MTN ku bufatanye na BTN TV. BTN urayizi ubwo? Yego, ndayizi. BTN ni iyi? Ni televiziyo. Ubutumwa wagenera sosiyete ya MTN, nimba munabona harimo imbogamizi ntuvuga ngo ni uko tuguhaye impano, nimba bamushyira amafaranga ku mabanki cyangwa se mu kubishyura bakabakata, nabyo ubitubwire, bihagaze bite? Ubutumwa nagenera MTN, turabanza kuyishimira cyane kuko iradufasha mu bintu by'ingenzi, dushyiraho amafaranga tukayabona neza, tukanayatransfera kuri banki tukongera tukanayagarura tukayakoresha mu bucuruzi. Turabashimira, ahubwo bashyiremo imbaraga cyane abantu bose bayigire, dutandukane no gufata amafaranga mu ntoki. Banyita niyo mufasha Marie Claire. Niyo mufasha, abakiriya wababonye agafaranga kinji? Bake bake nyine, nibyo muri COVID. Nibyo muri COVID. Ariko baca umugani mu Kinyarwanda ngo ubusa buruta buri buri. Yampaye nka data. Ukoresha Momopay? Ndenge rwose. Iriya niyo kode yawe? Niyo kode yawe. Ubwo nuguze umuneke w'ijana agomba kushyikisha. Nta kibazo rwose, na watermelon imwe ayashyiraho nta kibazo. Na watermelon icyicuruzwa n'ucuruza cya make. Ni ironji, ni umuneke. Ironji riba rangahe? Riba ari nk'ijana.
Ibari ijana. Eh. Narya bakarisunika kuri mu pay. Arayisunika nacyo bashye. Nkubo aho bwakereye umaze gucuruza ngaye kuri mu pay yawe. Kuri mu pay nje none ahamvuye kurangura ntago ndayicuruza uyu munsi. Mu buryo bwo kwishyura se uyu giye kurangura bigenda bite? Nange ndayabasunikira gutya. Mu pay yaturinze gufata ku mafaranga tukaba twakandura coronavirus. Yego. Mu pay yaturinze kuba twajya kurangura tukayajyana bakayatwiba. Yego. Turayishyura kandi tukanayakiriraho nta kibazo. All right. Tukugena impano guturuka muri MTN. Ukomeza uryoherwe n'umunyenga wa MTN ukoresha Momo Pay. Murakoze cyane. Anga turi kumwe n'umukozi wa MTN mwishami rya Mobile Money. Munyemerera abanze atangira yibwira abadukurikiye anatubwire iki gikorwa cyari kimaze iminsi kirimo gukorwa mu maduka akomeye ariko kuri uyu munsi bamanutse begera n'abacuruzi bacururiza mu masoko urabyumva neza aradusobanurira impamvu zabyo nyemerera twakire murakoze cyane nitwa Karenza Alex ndi umukozi wa MTN nkuko wabivuze nkora mu ishami rya Mobile Money uyu munsi rero nkuko warutangiye ubisobanurira abadukurikiye nuko ntabwo twashaka kwereka abantu ko ntabwo dukorera mu masoko akomeye twita amasoko akomeye cyangwa se kubimenyereye nka supermarket akomeye cyangwa se amaduka akomeye twashatse kwereka abakiriya bacu ko nahangaha dufite abakiriya benshi urabonye ko hariho benshi wabonye ugereranyije n'ahandi hose twaciye nubwo hari amaduka akomeye ariko hano mu isoko harimo abantu bakoresha Mobile Money hari abantu bumva ko Mobile Money ari umuntu uje kugura ikintu kigura 100,000 ariko wabonye ko n'umuntu ufite ingemeri cyangwa se ikiro agurisha cy'ibishyimbo ashobora kwishyura kuri Mobile Money. So Mobile Money icyo dushaka kwerekana ni ya buri muntu wese afite uburenganzira bwirinda nk'uko COVID idatinya umuntu uwo ari we wese ni nako buri muntu wese yemerewe Mobile Money ni nako buri muntu wese yemerewe kwishyura akoresheje Momo Pay kugira ngo atajya atishyira mu kaga ko kwandura no gufatanya amafaranga no guhererekanya amafaranga wumvise abakiriya nk'uko nabo babivuze ntabwo kwishyura muri Momo Pay wishyura amafaranga urenzeho nayo ntayo urenzeho kandi n'abacuruzi babikubwiye ko nta mafaranga barenzaho kugira ngo babone amafaranga yabo ahubwo bayohereza kuri banke mu makonti yabo asanzwe bwite bakabona ubufasha n'amafaranga tubaciye. So niya buri muntu wese ushaka kwirinda, niya buri muntu wese ushaka gufasha igihugu mu guca ihererekanya ry'amafaranga, niya buri muntu wese ushaka gushyigikira igihugu muri cashless economy campaign turimo nk'igihugu muri rusange. Hari icyapa cyanyu cyajyaga kinshimisha cyane kiriho umurabyo ukubita ukagera mu ishyamba kavuga ngo ni nyamisha bayarageze. So kiriya cyapa ni kizatubangana mu mutwe ariko kuri ubu ngubu ndashaka kukubaza turi mu mujyi wa Kigali mu ntara mu bice by'ibyaro bo bizabagendekera bite ngira ngo utumye meni banga kuri gahunda dufitanye niba turashimira BTN cyane ko mutuba hafi kandi muri kumwe natwe muri gahunda yo gukangurira abanyarwanda no kubasobanurira ibyo bashaka kumva no mu ntara turahari ngira ngo ndakeka ko muri iki cyumweru tuzajya mu ntara hameze nk'ahangaha twereka abantu bose ko no mu ntara duhari uko umuntu ukorera mu isoko rya Kimironko ni nako ukora mu isoko rya Nyamasheke cyangwa rya Nyagatare cyangwa iry'ibyumba wese yemereye Momo Pay ahubwo bo baranayitabira cyane bizabatungura ariko no mu ntara barabyemerewe rwose abantu bose aho bari hose turahari kandi tubageraho neza. It is everywhere you go. Turabashimiye cyane. Murakoze cyane. Yes, reka mbashimire cyane birandeba birakureba guhangana ndetse no kurwanya icyorezo cya COVID-19 kwitabira uburyo bwo gukoresha ikoranabuhanga mu iherekanwa ry'amafaranga. Nari Ndahiro Valence Papi kufatanya na MTN Rwanda, iyi ni BTN TV, turabakunda cyane, bye bye.